Navuga ko nta mpinduka zahatari uretse wenda abakinnyi bashya biyongereyemo bagasanga n'ubundi groupe yari imeze neza. Hari abavandimwe batatu biyongereye muri groupe. Ni iki babazaniye? N'abakinnyi beza bakina kuri niveau nziza. Mwese murabibona. Mwese murabibona ibyo batuzaniye. Tubwire ku mutoza Constantine. Ni umutoza mwiza, navuga ko ari umutoza ugerageje kutumanaginga mu minsi itarenze 5-6 tukaba tutsinze match ebyiri. Wenda ya mbere bishobora kuba mwana avuga ko byoroshye ariko iya kabiri mwabonye ko byari bikomeye. So navuga ko ari ikintu gikomeye asa nk'uri guhindura tumuhigiye aracyari igihe. So nekereza ko bamwe n'intego zacu dufite zo kujya muri AFCON tuzabigeraho. Ese bone muri iyi minsi mike mu maranye na Constantine ni iyihe karakteri mubonyeho? Nekeza ko hafi ya mwese n'ubwa mbere abatoje muhuye nawe. Navuga ko ari umuntu uri strict cyane, ibyo biri ku gihe cyane, ari serieux nta guca ku ruhande. So navuga ko kandi tuba dukeneye umuntu uri serieux dukebura tugomba guca hano n'aha. So navuga ko ari ibyo ngibyo ari kudufasha cyane, kandi n'umutozo waciye mu Rwanda arahazi aza abanyarwanda ko bameze. So ntabwo biri kumugora cyane ugereranije na groupe afite. Ni umutozo wifuza ko mukina gute? Nkuko muri kwiboneza match ebyiri dukinye 4-4-2. So navuga ko yahise ahindura system kuko twari dusanzwe dukina 4-3-3 ariko ngo turi gukina 4-2-2. Ni ibintu bigoye kwiadapta cyane cyane nkatwe dukina hagati. Hanjye na Jihad wana wari hatari ariko turi kugeza kwiadapta, nekereza ko match ziri imbere bizabi ari sawa cyane. Urakoze cyane. Bangwende. Mwebukanye fasini. Urumva umeze gute amaranga mutima yawe nayaha kakanya? Ikintu cya mbere navuga turishimye cyane ndetse murabibona ko twishimye. Ndakeka ni ubwa mbere kuri njyewe cyangwa n'abagenzi banjye dutwaye igikombe muri national team. So ni ibyishimo, umutoza mushyashya, abakinnyi bashyashya, so kuza tugatwara igikombe ndetse tunakinye neza ni ibintu bishimishije. Hanyuma mutsinze imikino ibiri ikurikiranye ndetse avec convaincre cyangwa se mwemeza n'abafana cyangwa babibonye ni full house. Koko n'iki umutoza Constantine yahinduye? Navuga ko muri rusange n'umutoza waje ntabwo yari afite igihe kinini cyo kugira ngo tubashe gukorana, ariko yagerageje kutubwira ko ibintu aduha tugomba kubikurikiza. Nkeka ko murebye ibyo twakinnye ni ibintu 90% bayatubwiye dukurikiza. So navuga ko twakurikije ibyo yaduhaye kuko navuga dufite iminsi myinshi, kandi nkeka ko kubera kubikurikiza twitwaye neza tukaba tugeze uyu musaruro. Ni imikino ibiri mukinnye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yarebye kuri wowe wabyakiriye gute? Niki wamubwira aka kanya ndaramutse agize amahirwe yo kureba iki kiganiro dukoranye nawe? Navuga ko ni amahirwe, ntabwo ari ibi bya buri wese kugira ngo tubone umukuru w'igihugu aza kureba match. So navuga ko twe kugira nk'amahirwe tukumva ko ari buze n'indi motivation. So navuga ko izi match afitemo uruhare runini kuba twabasha kugira ibyo tugeraho cyane, kuko kumva ko ari buze natwe ari byo bitumotiva kugira ngo tubashe kugaragaza koko ko tugomba kumushimisha mu gihe ari hano. Abakinnyi mwiteguye gukora iki kugira ngo ageze akenshi? Urabona ko iri ni itangiriro, so ndagira ko tujye gukomeza kandi ibyiza biri imbere. Look, I'm absolutely delighted for the players. They worked their socks off since the day I got here. Very proud of the 2 games, 6 goals. We didn't concede any. Really good shape throughout both games. I'm very happy for the players, for the country. I think we were the best team in the tournament. So. Coach, in the first game you talked about just being another match, but now a trophy. Do you think you're now maybe getting to gel with the players and everything in terms of doing? Look, we played 2 games. We've had 5 days with the team. There's a lot of work to do. We are a good side. We can be better. We will be better. It's going to still take time. I don't want people to think that we're going to the World Cup because we won the FIFA Series. It's very good for the country, good for football, good for everybody in Rwanda, and I hope the boss is happy, the big boss. In terms of the players that you already have in the squad, have you been able to maybe have a look at other players playing in the leagues and also? Look, since I've been here, I arrived on the 16th. I've been to 4 or 5 games already before the window opened. I will be here, I will go to games, we will find players. You know, we have 26 players now, and I told them before the game, some of you are not going to be here by the end of this. This is football. People get replaced. So, like I said, I'm delighted, very happy for everybody, and let's enjoy this moment, and then we move on.
Coach, tell us about performance of Pizzer Olivier. Sorry? Performance of the actually of Pizzer Olivier, you are goalkeeper. I don't talk about individual players. It's team game. Okay, Coach. Coach, tell us about I just want to know your tactical setup. Well, probably for me, I've seen that it was maybe a 4-4-2 Diamond. Mikel's It wasn't. Okay. It wasn't. Okay. How was it? Help us to understand. It wasn't. Help us to understand. It was a 4-4-2. I'm not saying any more. It was a 4-4-2, Okay. but it wasn't. It wasn't what you said. Tell us about, Okay, try to help us so No, that no, we can no, explain no, to no. the... I don't give out secrets. tell us about MVP. He had a good game. He had two very good games. So I think overall he deserved it. But you've got to look at everyone's performances. The captain, Bonnier, Claude, many players. I mean, you don't win this without a team effort. Okay? Thank you very much, guys. Thanks. Amavubi yitwaye neza muri FIFA series atwara n'igikombe bivuze iki kuri barumuna bawe babonye gute byakire gute bo ni ibintu byo gushima cyane ni ikintu gikomeye cyane numva nafite ubusobanuro bwabyo urabona buriya iyo umuntu yishimye rimwe na rimwe hari igihe utabona uburyo usobanura ibintu ariko ni ikintu gikomeye nitwe twakiriye iri tunwa kuritwara mu rugo iwacu imbere y'abayobozi bacu imbere y'abanyarwanda n'igihe kinini abanyarwanda batishima nubwo abantu bashobora kumva ko ari amamatch amical ariko kuri rank ya FIFA hari icyo turi buzamukeho ndetse dukoze n'amateka kubera ko irushanwa nibyo ririho bari FIFA yarishizeho ariko ni natwe igihugu cya mbere cyakiriye amatsinda abiri so urumva yuko ni ikintu gikomeye cyane shimira barumuna banjye mu by'ukuri nk'uwari ubahagarariye groupe yari nziza ni abantu babonaga ko bumvikana baganira bameze neza none asaba Imana ko bakomeza gutya kubera ko nituguma muri uwo mwuka mwiza ndakeka ikipe izakora ibintu byiza mu mamaci agiye kuza abantu barishimye ni imikino yagize ikirego ariko se bivuze icyo uri kuganira nabo bafite umwuka ki bafite intego ki ku hazaza tugiye muri qualification z'igikombe cya Afurika mu kwezi kwa cyenda buriya rero mbere y'uko ugenda ugomba kubanza gukambakamba sibyo so iyi ni preparation nziza yaba ku mutoza musha n'abakinnyi basha ndetse na equipe nationale muri rusange nsha kubera ko niyo nzima Haruna nawe mwabonaga muri equipe nationale kocha Constantine nawe ruhari n'aba bakinnyi bose navuga basha so navuga yuko ni equipe nsha ni nubwo ari igihugu cya kindi n'ubundi cyagisanzwe kiriho ariko abakinnyi nibasha ibintu byose nibisha so nkeka ko nitugumana esprit dukoresheje muri izi match ebyiri tukumvikana hagati y'abakinnyi staff ndetse n'ubuyobozi mu by'ukuri u Rwanda ruraza gutungurana hari ukomoje ku kintu gishya nawe uri mushya mu ikipe y'igihugu ukorana na Constantine abantu bafite icyizere ubundi wowe umuzi mwarakoranye mu 15 ni mu cyo abantu bafite icyizere ko bamufashe nk'intwari Constantine rero ntaciye kure ngiye mwita serious guy wamukoreye ibyo ashaka nta kibazo ariko ni umuntu uzi umupira murabyibuka igihe aherukira hano ndakeka wenda nubwo mwajya muri archive mwabibona nibwo u Rwanda rwari hejuru twabuze akantu gato yo kugira ngo tujye muri Coupe d'Afrique ariko twe twagiyemo no kwabaye ibibazo bya Dadi Birori so nukuvuga ngo iyo urebye mu myaka 11 yaramaze atari mu Rwanda uyu munsi akaba agarutse aranabibyerekanye ntabwo twabonye umwanya wo kwitegura muremure ariko yagerageje guhuza abasore no kubumvisha bimwe mu by'ingenzi ko umupira basanzwe bawukina barawuzi ariko bimwe mu by'ingenzi yagerageje kubigisha wenda nuko batababwira nk'ibitego tumaze iminsi dutsinda nyine ni entraînement of course hazamo na skills z'umukinnyi n'iki ariko yaba corner y'igitego cya kabiri umukinnyi wese wabaza yakubwira ko yayibigishije ngo ibintu byose uburyo bwo gukina mihagararire mu kibuga n'iki ni umuntu uri foro cyane uzi ibyo akora tubwire ko input y'abo ba jeune bitwa ba Mikel Ziharo ubu wari umaranye iminsi gukina n'abakinnyi beza
abakinnyi beza buriya ntabwo biba byoroshye wahamagarwa muri equipe nationale aribwo bwa mbere ukerekana confidence nka iriya berekanye, effort nk'iyo berekanye, n'umupira bakinnye nk'uriya. So ku bwanjye bahaye congratulation, ndetse tunasaba Imana ko yakomeza ikabaturindira agakomeza guha abanyarwanda ibyishimo, ko nibyo dukeneye twese nk'abanyarwanda. Muri pamoja urabona hari ibimenyetso byo kujyayo? Yani naweza nikasema 5 kwa 5. Kapiteni, mutwaye igikombe, imikino ibiri mutsinda, ni imikino ubonye gute wasobanura gute nk'ikipe yawe? Murakoze, navuga yuko ni imikino nasobanura mu buryo bumwe that twakinnye nka equipe, barize by'umutoza dusaba. Sometimes hari n'igihe haza amahirwe y'iko igihe uri on the right time, on the right place, twaye igikombe, amateka, turishimye cyane. Kapiteni, mbere yuko wenda tujya kubigaragara, hari ibitagaragara. Niki cyahindutse mu Mavubi uretse abatoza n'abakinnyi bashya, ariko ubonye ko hari uburyo ikipe ikiramo? Ni iki umuntu avuga ko cyahindutse mu Mavubi kandi kumazemo n'igihe kinini? Bon, I think of ni mentality, no guhindura imitekerereze, no guhindura uburyo bwo gutekereza. Tubizi yuko turi gukina imbere y'abanyarwanda match ebyiri finali, ibyo byose ni ibintu bikomotiva nk'umukinnyi. Turishimye kuba tubigezeho. Navuga yuko icyahindutse nko nabivuze ni uburyo bw'imitekerereze, umutoza ibyo atwereka tugomba gukora. Kuko urebye nk'icyo twasize cya kabiri, I don't think ari luck. This is not luck. This is something that we worked in the training. Niyo mpamvu ubonye abantu bose bari very happy, kubera ko umuntu wese tagayibuka ko muri tse twarabikoze muri match ya pays off. So ni ibintu nabyo ni ibintu navuga yuko gutrustinga by'umutoza tubwira tukageza kubikora hamwe n'abanyarwanda badushyigikiye, nikiza ko ibintu byadusubise kugira ngo size match. Uraza kumfasha nimba nibeshye, umutoza Constantine rya mbere yabagutoje, ese ni umutoza umeze gute atandukanye n'abandi batoza bagiye bakunyura imbere? Bo ntabwo njya ku differentiating abatoza, mu by'ukuri buri mutoza yaje bafite gahunda ze, buri mutoza yaje afite tactique ze. So turishimye kuba turi kumwe nawe, tukaba dusinze match ebyiri turi kumwe nawe, ariko ntabwo ndi bujye kujya kumutandukanya differentiating n'abandi batoza. Umutoza ushobora kutubwira wenda zimwe muri karite uburyo nyine mu banyu mu ikipe y'igihugu? Bo ubu ngubu ibintu byose bimeze neza, twasinze match ebyiri, so everything is positive, byose ni byiza, ariko turacyafite urugendo rwo kugenda. Ntabwo tweza tuvuga ko twabaye bitangaza, turacyafite byinshi byo gukora. Tugomba kumeza tugashyira amaguru hasi tugakora, n'umutoza nakomeza akadufasha. So I think ko bizagenda neza inshallah. Ikibazo cya nyuma ni iki ubona bano bakinnyi bashya bazana mu ikipe y'igihugu? I don't think ko ngomba kubwira, because you can see MVP wa wirushanwa ni mu brother, ni umwe mu brothers. Urebye mu brother mukuru bamwe b'imahanga, amazina bose ni ba Michels. Sometimes nanjye kubatandukanya ntabwo nabimetiriza neza, ariko bose ni ba Michels. Urebye wagiyemo asimbuye, wabanje, watsinze igitego, you can see ko they are bringing something, hopefully injury free, bagakomeza bagakina mu equipe yabo. I think ko bazakigikira badufasha kinini cyane mu mikino iri imbere. Yihanganira umuyobozi wa equipe ariko umuyobozi w'igihugu abarebye match iki, icyo wabwiranye kwa President? Thank you so much, His Excellency. Thank you for coming. Thank you for supporting us. We really appreciate. Tuzagerageza gukomeza kujya tugushimisha igihe cyose waje, n'igihe twasohotse, igihe cyose turi gukina.